kimwe asaba nk'abaturage kintu twasaba ko abaturage n'ukuri umwana mubyeyi wapfuye kwa musabiri uko idashira kuko nta kindi n'umugabo wamwishe ahubwo wamutwereka twamukubita n'amabuye tukamwica twamushyira mu cyobo tukamwica tukamukubitira mu cyobo twamushyize tugasigaza umutwe wonyine ngaha mwe nk'abaturanyi byagenze gute udusobanurire uko byagiye bigenda aha rero ndi umucuruzi mwe mu kiyevu bankamaze amezi atatu habaye urugomo ubwicanyi burenze byatubabaje ntabwo amakuru yabo nari nyazi neza nayamenyeho kibaye iki kibazo cyabaye bambwira uburyo bamaze igihe batabana neza byagezeho n'inzego za leta ziraza zibagabanya imitungo bari bafite umwe yanga guhara umugore yanga guhara n'umugabo yanga guhara birinda birangira umwishe undi baragumije barabana muri make babanaga batabana neza baratandukanye ngo bagire aho bajya gukodesha umwe ajya ukwe n'undi ajya ukwe barongera nyuma baza gusubirana amakuru mwamenye amasaha mwamenye yuko yaba yamaze kwica umugore ni igihe kitubwiye hari hagati ya saa saba na saa saba na mirongo itatu saa saba hagati ya saa saba na saa saba n'igice z'ijoro nk'abaturage noneho n'iki mwasaba ubuyobozi icyo twasaba ubuyobozi ni ko babegera bakareba ingo zirimo amakimbirane ikibazo bakajya bagikemura hakiri kare bagakurikirana uburyo bimeze nimba bagabanyije abantu cyangwa harimo rwaserere mu rugo bikaba ngombwa ko batandukanye hakiri kare mwe nk'abaturanyi be twabyakiriye nabi dusobanurire kuko ibi bintu natwe byatubabaje nk'abaturanyi kuko ejo ntabwo bari batimberanye ngo ntabwo bapfaga ngo n'ibintu bitikoranye gusa mu gitondo nibwo numvise ngo bamwishe kandi ejo ndi bari bazima bari gusangira akantu bamanuka bafatanye ku rutoki ngo bapfa ngo ibintu ngo umugore ngo ni indaya umugore akavuga ati se nabi indaya ko twatandukanye hari ikindi kibazo dufitanye nibyo bintu bagiye bapfa cyane njye ntabwo nakunze kubikurikirana kubera n'akazi nari nifite umubyeyi igikorwa cyabaye ntabwo ari cyiza nko kuri kubivuga wumva byagenda gute no kugira ngo uko twabireba abayobozi bacu batuyobora bagomba bakakurikirana ingo tubamo ese bakanaduhugura nk'umugore n'umugabo bakitwara neza nta makimbirane arimo ese babona byanze bakabatandukanya umwe bakamuha ibye undi akajya wenda akajya kure y'undi uri mu bari bavuga ko n'ubundi ubuyobozi bushobora kuba bwaragize uburangare bwagize uburangare bwabayemo uburangare bwabo iyo umuntu ahuye n'ikibazo ntabwo bamutabara ahubwo baratinda wajya nko kurega bakavuga ati se ibyo bibazo byanyu turabizi nicyo kibazo kiri mu mudugudu ni ubuyobozi kuko ngo babigiyemo cyane ubundi banarwanaga bakanabakiza abaturanyi bigacogora umugore n'umugabo bari babanye ibyo ngibyo by'umugore n'umugabo ntabwo mba mbizi ariko barihuze bafite amakimbirane ariko mu gihe bafite amakimbirane ntabwo yahera ko ngo mukubite ifuni amwice bamwe bari kuvuga ko ubuyobozi bushobora kuba bwarabaye nyirabayazana kuko bagize uburangare bwo kuba babasha kubatandukanya impamvu ubuyobozi bwabaye uburangare baraje babaterera intambwe barabagabanya amazu ntibongera kubakurikirana nyuma ubwo rero nicyo kibazo cyahabaye umugore dusoza n'iki mwasaba nk'abaturage ikintu twasaba ko abaturage ni ukuri umwana mubyeyi wapfuye kwa musabiri uko idashira kuko nta kindi n'umugabo wamwishe ahubwo wamutwereka twamukubita n'amabuye tukamwica twamushyira mu cyobo tukamwica tukamukubitira mu cyobo twamushyize tugasigaza umutwe wonyine nicyo twamwifuriza njyewe nk'abaturanyi mwabyatera umutebe bibaye murabona byaba byatewe n'iki
bo ibi ni ibintu byadutunguye cyane biranababaje ariko irebye usanga kenshi ibintu nk'ibi bijya kuba usanga ari ibibazo bisanzwe bikunda kuba mu ngo ariko ugasanga abantu kenshi ntibabiha agaciro aho mbihera ni uko nkurikije imyaka mbaye hano muri umurenge no muri aka kagari maze kugendamo na kesi nyinshi zigenda ziba kandi ugasanga mu by'ukuri byabaye abaturage bakabibona abayobozi bakabibona ukabona se niba umuntu wamubuje gukora ikintu ejo akongera akagikora nimugira umwanzuro mubifatira wenda nk'abantu babishinzwe babikuriye bashinzwe kuba bakavaringa icyo kintu ndashaka kuvuga niba abantu barwanye rimwe kabiri umugabo n'umugore ejo ukabona bararwanye barakomeretsanyije ejo bakajya kwa muganga ejo bagasubirayo kabiri gatatu ubuyobozi ntiwicare buvuge buti se abantu wenda bubicase uvuge muti niba mubona kubana bidakunze ntimushobora kubireka ugasanga nibura n'abakabigizemo uruhare nabo ubwabo ntibakavuze bati ibi bimeze gutya reka tubigenze dutya yenda kuri njyewe kuva nagera hafi nirwo rupfu rwa mbere mbonye umuntu yica undi ariko mu by'ukuri kesi nyinshi zo kurwana kwa hato na hato byo biba henshi kuko reka nitangeho n'urugero nanjye byigeze kumbaho bimbaho ariko jyewe ntanga n'urugero mpamagara n'ubuyobozi ariko icyo gihe njye naranakubiswe nk'aho ari njye wakoze ikosa kandi nagaragaje icyabaye buri wese ugomba kubabera icyigisho kuko buri wese nubwo byabaye bisa nk'ibitunguranye mu rupfu rw'uyu mudamu ariko amakimbirane yo niyo akururiye byose umuntu aterwa n'ikintu noneho si bwa businzi biterwa n'ubusinzi na bamwe mu kwikanyiza mu kudaha umuntu ijambo mu buryo bukwiriye mwasaba ikintu noneho ni ukuva dusaba ubuyobozi kugira ngo batwegere barebe ukuntu baganiriza buri ngo zose ni ahantu bakinga amasaha atari yo nako bakinga bakereye gukinga muri za kabare bakareba n'uburyo bashobora kuba baganiriza abaturage neza inzego z'ibanze zarabahari zibaha uburyo bwo kuba babaha imbibi babagabanije babaha uburyo bwo kuba ubwabo umwe yanyura ukundi akanyura ukwe biranananirana ariko umukuru mudugudu buri gihe ahaburaga ati buri gihe niba umwe ananiwe n'undi najya gukodesha ave aho undi umutekano umukuru mudugudu buri gihe yabivugaga buri gihe abaha inama buri gihe n'abaturage bari babyumva njye akagarama nkaba nitwa Rukundo Vienne uko turagira tubwire ku bwicanyi bwaraye bubaye ahangaha byatewe n'iki byagenze gute dusobanurire ubwicanyi bwaraye bubaye ntago namenya icyabuteye uretse ko natwe twahurujwe mu masaa saba ya nijoro ko umuntu apfuye tuhageze dusanga umuntu yashizemo umwuka ariko icyaba cyabiteye ntago twebwe twakimenye ubu turi mu masaha hafi ya saa cyenda amakuru make mwe mumaze kumenya nk'abaturanyi ugomba kutubwira ko byarimeze gutya hari abari kuvuga yuko n'ubundi barabakubindiibyo ni ibihe dusobanurire iby'intonganyi byo bahoraga batongana nyine bagirana amakimbirane kubera nyine iby'imitungo nk'uko twabibonaga mbese mwe noneho nk'abaturanyi nigeze mubimenyesha izindi nzego kuko bagirana izo ntonganyi ubuyobozi bwari bubizi ari ubuyobozi bw'ibanze nko mu mudugudu no mu kagari bari babizi ntungare kuko bari bigeze babakiranura baza kubagabanya umutungo bari bafite umugabo afata he n'umugore afata he mwe nk'abaturage numva n'iki mwasaba ubuyobozi kugira ngo izi mfu ziri kugenda ziba zatwe na hato zibe zabasha kuba zatwe ni ukwegera nyine abafite amakimbirane bakaba babagira inama bakabagira inama niba badakeneye kumvikana bakaba batandukana cyangwa se bakumva bagomba kubahana bakabagorora ubundi bakabihora kuri mwe noneho nk'abagabo mwabyakiriye mute ku bw'iki gikorwa iki gikorwa natwe cyatubabaje cyane Thank you.
Ari n'ikibazo mu kinzoga z'ibidage. Ha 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 ha!